ukuntu inkoko isa ariko. Reka tuyarurire ku plateau. Wabonye inkoko imeze? Rero reka kubwira ko inkoko ihiye. Uravuna gutya. Wabona ukuntu zitazikuraho. Umuceri ugahita uvamo. Wow. Do. Reka kuri inkoko yahiye. Shyushye kubi. Muraho mbahaye ikaze bakunze guteka abakunzi ba Claire Mbabazi. Nizere ko mumeze neza. Bantu bakunda igikoni. Mwarimo nkumbuye kumbona inyuma ya background ashyize hafi nk'ukwezi. Ukwezi kuraho iminsi mikeya. Nta video yo guteka kubera ukuntu nari maze iminsi mpuze. Murabizi nyine ubukwe busaba ibintu byinshi. Ntabwo nari nzi ko ari uku bintu bimera. Ubura umwanya. Ugashaka n'icyo wakoze ukakibura kubera wagiye muri ibi ubukwe n'ibindi bindi ndi kugenda ngira experience muri ibyo bintu nanjye njyana advising abandi kwa never planned a wedding in my life. So guys, reka tugendere tujye guteka. Nina yabwiye kuri video twakoze ejo ko turi guteke inkoko irimo umuceri. Nagiye mbona amakomenti ya kera mu binsaba kere wazadukore inkoko irimo umuceri, kere wazadukore inkoko irimo umuceri. So finally igihe kirageze nanjye nkumbuye kurya inkoko yokeje. Noneho ndavuga na kujya ngo nyiteke yokeje, reka nyikore irimo umuceri. Noneho turebe ukuntu biri bugende. Hari uburyo bubiri ushobora gukoresha ifuru, ushobora no gukoresha isafuriya. Isafuriya mwabonye ko kundi twakoze ya keke, nabwo ni kubigenza. Ufata isafuriya ukayishyiramo umucanga, indi safuriya ukayishyiramo inkoko, ugacanire hasi no hejuru ubundi inkoko igashya neza. Ariko ushobora guteka mu ifuru, nabwo bigira vuba vuba kandi bikihuta. Isaha n'igice. Inkoko turi gukoresha ntabwo ari inyarwanda, ni zino za poulet de chair cyangwa se inzungu ndetse ndi bukoreshe. Turanateka n'umuceri. Nafashe agakombe kamwe, ibwo ni inusu. Ako singutekamo wose usigaye waribwa no mu bindi. Ubwo rero tugiye guteka neza, turye neza. Uyu munsi nari nkumbuye kurya inkoko yokeje. Turakoresha ifu. Urumva umuceri ni ukuwuteka bimwe bisanzwe, niwe utibuka ukuntu bateka umuceri. Reka nkwereke ufata urugero. Niba ufashe ibikombe bibiri by'umuceri ukuba kane, ufata ukuba kabiri, ufata bine by'amazi. Niba utetse igikombe kimwe cy'umuceri urashyiramo bibiri by'amazi. Umuceri iyo umaze kubira ubona amazi atakiri kugaragara hejuru, uhita ushyiraho umuriro mukeya, warangiza ugapfundikira ukarumya, umuceri ujya gukama uhiye neza. Ibyo bavuga ngo ntabwo amazi bishyana ni uko uba utapfundikiye ndetse ni n'uko waretse amazi agakabira mpaka. Iyo ubonye amazi atakiri kugaragara neza nk'uko uri kubibona kuri iyi video, nibwo ugira gute uhita ugabanya umuriro ugashyiramo kakandi gake ka nyuma. Ukomeza ugasitiminga umuceri ushya wibaze ukagira ngo watetse basmati. Turakoresha rero umuceri, dukoreshemo agakaroti. Ushatse wanawuteka ari umweru, uko ushaka gukura umuceri ni kuwukora, ariko ngenda ashyiramo udukaroti n'udutunguru ukarange imbere. Easy and simple. Dushyiremo amavuta make cyane kubera ko ari umuceri ari mukeya. Ndabishyiramo icyarimwe kuko se sinirirwa ndindira ngo bishye, ngo ibitunguru bishye cyangwa igikaroti zishye. Umuceri rero ko nkunda umuceri ukaranze uhita nywushyiramo. Warangiza sasa agaragura. Bigaragura gutya nk'umuta nk'umwe cyangwa ibiri ukabona gushyiramo amazi banayabishije ku ruhande. Yahiye. Shyiramo ya mazi ashyushye yose. Ubundi duteke umuceri bisanzwe. Ndashyiramo n'akunyu gakeya.
Ngiyi rero inkoko yose, umuceri wahiye, tugiye gukora ibirungo. Kabikorere ahangaha ku ruhande. Rero turashyira mu rusenda. Ikiyiko kimwe, ibiyiko bibiri. Nta mwana uri muri uru rugo. Utuyiko tubiri dutoya tw'urusenda. Turashyiramo motarde, ikiyiko kimwe. Dijon mustard. Motarde ndayikunda mu muceri, ndayikunda mbese hafi mu bintu byose. Turashyiramo black pepper. Kimwe cya kabiri cy'akayiko gatoya. Turashyiramo adija imwe. Adija imwe. Ndashyiramo magi imwe. Ndashyiramo onga imwe. Ko turashaka inkoko iza kuza kuba isa umutuku. Dushyiremo ikiyiko kimwe cy'amavuta kinini. Dushyiremo ikiyiko kimwe kinini cya soya sosi daka. Ufite na layiti nta kibazo. Ubundi tuvange. Turashyiramo na tungurusumu. Aha niho ntangiye kubona ko nkeneye ga mana we. Onja ihita ihindura inzara umutuku, ijya kuba nka ziriya za timeri. Mfite ibyago rero, ngiye kuzashaka ga rwose. Guhera uyu munsi, ejo nzagura agapaki. Inzara zanjye zigiye guhita zandura, mana yanjye. Ngiye gukoresha ishashi yo muri firigo kuko ntabwo nshaka kwanduza inzara rwose pe. Ariko ejo nzashaka ga. Ese mbona ko nkeneye ga sometimes. Mu minsi yashize ntabwo nari mfite inzara, niyongozaga nkakora ibyo nshaka byose, ariko uko bita biva, ariko iyo ufite inzara ugomba no kuzikipinga zikaba zisa neza. Ni ugufata umushito nkagenda njombamo, bituma ibirungo biza kuza kwinjiramo. Ndajya no mu nda imbere, naho ushyiramo ibirungo. Fata gutya ugashyiramo imbere. Warangiza ugafata icyuma ugakata duto dutoya gutya, ugakataho. Ibirungo bikinjiramo hose, aho wakase nabwo ongera ugasigamo. Se ko mbona ari hahandi n'ubundi nabikozemo, mana yanjye. Umva ngomba gushaka ga pe, uyu munsi ndabyanzuye. Wabonye ko nta munyu nashyizemo, umunyu urahagije kuko bino ibirungo byose biba birimo umunyu. Hose irasize pe, iramarinye neza. Narebye sinayibona, hari urudodo badodesha iyo batetse nk'inkoko, ariko ntarwo mfite. Ubwo rero hari aho gukora icyo bita kwiyeranja. Inkoko ngiyi tugiye gushyiramo umuceri hano. Umuceri ushiremo. So turashyiraho umuceri. Ubona ko umuceri urahiye, ntabwo washyiramo umuceri mubisi nyabona. Iki kintu muzakibuke, nguyu urimo karoti n'uduteja, urakaranze uko wawuteka kose. Inkoko, inkoko, inkoko. Si ngombwa kuzuza cyane rero, kubera ko nafite rwa rudodo, ndashiramo umushito gutya. Cyangwa se ushobora no gushiramo kirida, kirida sinzi ahantu nazibitse, ariko imishito niyo mbonye hafi.
na kiri dangizi zirahari naho ushobora kuducishamo gutya kishaka gusa nuko bidagomba gutandukana rega udafite ikintu ntibikuraho ngo ntabwo ngo wakora ikindi ariko none kiza cy'umushito urambukiranya neza kandi ntago watakara none hato yakwari ngo nshira mu dukilla ubundi ari byiza ko inkoko uyitwizirika amaguru gutya yombi kabifatanye yegeranye rero kwa kwiranja kwa kreye no kujya kwiburira ibisubizo nago kujya kwiburira ibisubizo mvuye gucikirerere gara mvuye gucikirerere kirere kirakora fata kirere niba kitari bijya mu ifuru kigashya ntumuyimbaze ariko nabwo ndaza kureba kabisa kumba gushaka urarudodo rwo muri cuisine siko ndamona tujya duteka mu makoma ubura ntibiri bukunde turazirika bisanzwe igomba kuba yegeranye kugira ngo n'umuceri ukomeze gushya neza akarere ubanza ukagashyira mu mazi ugasina kanako nk'ababwira ugashyira mu mazi kakaworoha na ka kadodo ko mu mufuka ubundi kari akadodo bafungisha umuceri bafungisha iki nako karakora neza nako na kadodo ko muri cuisine kabonye bagakoresha okay voilà noneho icyo tusigisigaye ni ugufata ya nkoko uko imeze yose tukayishyira mu kintu tujye kwitekeramo twarangiza tugashyira hehe kamvune ino mishito kubera ko ari miremire ukuntu rero ifuru niba ufite ifuru nk'iyanjye njyewe ncana hasi cyangwa cana hejuru ndashyiramo iminota hano ni iminota tuvuge isaha yose ego nindangiza shiremo ndabanza gucana hasi kuko hasi niho hatanga urumuri rwinshi umuriro mwinshi ndagataninga ahagana hepfo kuko hano ni hejuru hano ni hasi narangiza agata ncana bityo ngashyira mu iti ivuga nkayirindira igashyuha iminota hagati y'icumi na itanu n'icumi ibishyushye kuko nshyize muri maximum ubundi tutabona gushyiramo rero yashyushye turafata ya nkoko yose tuyishyiremo hano iyi sahani ijya mu ifuru tuzashyiramo isahani yose ubonye ubundi twotse inkoko nyuma y'iminota mirongo ine cyangwa mirongo itatu nibwo ndibuze kuza gucekinga nkareba uko bimeze umuriro nashyize muri hayi iminota nshyiraho iminota mirongo itandatu yego agaruka mu kanya turya twumve ko yaba yahiye ubona ko rwose yahiye shatse wagira gutya kugira ngo akarongo kishyiremo nayishye neza ibijumba gutya ni byiza ujye gusiga kandi karongo karimo akunyu kuko tugiye kuyubika ushobora guhita ukamuriraho indimu hejuru gutya niko ndi bubigenze kugira ngo kari akadimu kinjire mu nyama none umukobwa sha ibi byose akabyoza agahita bigarura ku murongo akadimu ngashyireho gutya hejuru kugira ngo kakunyu kinjiremo neza mu ndimu agace noneho tugiye kuyima ubona ko cya kirere cyakoze umuti kigifashe noneho tugiye kuyihindura
gusa ntiyafashe hasi ubona ko uruhu rwasigaye hasi ntibagiye kubanza gushyira ya sahani ngo nyishyireho amavuta mbere akwerekana aho mpagereho ubu ndongera ashyireho n'akadimu tuyishyiremo tuyubitse kugira ngo no hejuru naho hafate uburyo ubanza byahiye kuko iminota ishize n'ukuntu biri guhumura kuko iraryoshye kweri ukuntu isa neza isa neza pe kamufatishe tuyihindure wow konye tugiye gucana no hejuru kugira ngo kakabara ko kubona ko ikintu cyokeje kabe gahari nongere mfate uburoso none ndakoresha amazi yayo isosi yazanye aba ariyo nsigishaho gutya hejuru ntuzabe inkange nujya gubekinga mu kintu uzabanze ushyireho amavuta hasi itazafata munsi noneho nuko nta papiyeri minimu nari mfite nari no gushyiraho papiyeri minimu hejuru nkayitwikira ho kirimo umuceri wow kanagira nsubizemo ariko nacanye hejuru ndabona hatsi uhita ucana hejuru ubundi twarangiza tugasubizamo inkoko ariko kubera ko hejuru umuriro aba ari mwinshi nshyira hasi cyane agasinga ndakamanura kagashyira hasi cyane ugomba gushaka amaga utazashya nk'uko abyaramo tuyireke ifata akabara keza ka gold ibirahiye wow I'm so excited nubwo mbere nateka inkoko irimo umuceri kuri iyi YouTube channel nizere ko iraba successful ukuntu inkoko isa ariko reka tuyarurire ku plateau kureba amavuta impamvu akotsa ari byiza amavuta yose ku byose n'ibitunguru reba amavuta aba asagutse ukuntu aba angana urabibona ni menshi kandi nta mavuta twashizemo asa gatoya ikintu ugomba gukora ikirere kirakora gikora umuti do cya hordinze pe ikirere ni ukugikata twarangiza tugakuramo bya bintu twari twashyizemo hano amakilda akavamo ya mishito twashyizemo ikavamo undi reka tubanze tudekore tubone kurya
akore garnish. Wow. Oh, wabonye inkoko nimeze. Rero reki kugira ko inkoko ihiye. Urabona gutya. Wabona ukuntu zitazikoraho. Umuceri ugahita uvamo. Wow. Do. Rero kuri inkoko yahiye. Shushye kubi. Ari nko mu nkoko yokeje mu ifuru. Irashyushye. Maze n'uvuga ukuntu umuceri umeze. Aho wabonye umuceri nguyu. Kangane ku musozo ubundi babwire ngo mwakoze kubana nanjye mwakoze kumba hafi mugiye nesigare njye neza nisanzuye ubundi muri kibazo ngo inkoko ndayimara ntabwo nayimara ntabeshye ntabwo nayimara kamabwire ngo ndabakunda cyane mukomeze mukore like mukore subscribe sharing iyi video ubundi byiza byo muzabisanga ahangaha kuri kuri Claire Mbabazi ndabakunda dusubira ubutaha ciao ciao bisumwa bye.